igizigira ama ibirungo ndayirunga nimwe ifite ibirungo nurangiza kwitanga aho amen turahita twinjiza kapo ya kabiri suko yego iyo turangizaga tube turarangije turamba tugenda igisirimba kimwe n'umuntu wese urakuvuga ngo nzasirimba kuko bwa bozera n'amahiyo uri hano wese turamba kimwe gusa turangiza tube twicaye duhe yese cyubahiro duhe yese cyubahiro narivuze ngo ndatanga haleluya bampaye imwe ariko irimo ibirungo ibikintu cyose kiza kiryo hari uko bakirunze bagishizemo sauce tomate n'ibindi bimeze nk'ibyo duhe yese cyubahiro haleluya kuzamuraga amaboko niko kurunga haleluya nawe zamura amahi nahariya bafiye doneri namwe muzamure yese cyubahiro Hallelujah. Duhe Yesu cyubahiro. Mushaganye amaboko mu izina rya Yesu. Mufe, tutunti dukase gisirimba. Twari tuvuze ngo abasaza bari bahagurutse kugira ngo abageni binjire mwoba muruhutseho gatoya. Hanyuma bayumbe bari hasi muzamuke duhe yese cyubahiro twari tuvuze abarushe ariko ntitubicaje kubera ko mudakeneye guhimbaza imana bene data bari bavuze ngese mbicaje kubera iki n'ubundi iyo wicaje umuntu atabishaka azayicara ariko umutima ubuhagaze duhe yese cyubahiro uza buretse rwono ubu ni ubukwe n'ubukwe bw'abana b'Imana. Haleluya. Bosera n'umwana w'Imana, mahirwe n'umwana w'Imana. Twagiye tugabirana inkapana zimwe zikirenga. Hari umuntu uzi kugabira inka y'amadolari 500 utayishitse, ariko umuntu aguhaye 10,000 z'amagande twebwe mu kiyumbi, abaguhaye inka. Bosera yampaye inka n'amahirwe yampaye inka zazindi z'ibihumbi 10,000. Kandi ndazishimira mu mutima. Duhe Yesu icyubahiro. Ndashimira kubera ko ababyeyi bose bibarutse Mireye na Minyoni n'abibarutse Bozera n'amahirwe bose nabataramye izina ry'Imana rihabwa icyubahiro bambwiye ubuhamya bwabo barambwira ngo bose bazabagera mu irembo ry'ijuru none ntitwo